Ni mu biganiro bihuza urubyiruko rwo mu mashuri yisumbuye aho baba baganira ku bibazo bitandukanye bibareba bikora ku buzima bwabo by'umwihariko barebera hamwe uruhare rwabo nk'urubyiruko mu kubungabunga amahoro biciye mu biganiro mbwirwaruhame no guhanahana amakuru bamwe mu rubyiruko basanga ibiyobyabwenge ari kimwe mu biza ku isonga mu bihungabanya amahoro bakavuga ko ari inshingano zabo mu kurwanya ibiyobyabwenge mu rwego rwo kubungabunga amahoro ibiyobyabwenge nk'uko tubizi cyane cyane mu rubyiruko niho byibanze niyo mpamvu ari cyo kintu twibanzeho twe turi urubyiruko tuzi ikintu kitubangamiye mu kwimakaza amahoro icyambere n'ibiyobyabwenge twumva ko dufatanyirije hamwe tugakorera hamwe cya kintu twakivanaho nimba ari twe tugikora nimba urubyiruko ari rwo rukoresha ibiyobyabwenge urubyiruko ni narwo ruzafata iya mbere mu kurwanya bya biyobyabwenge iyo umuntu yamaze gufata ibyo biyobyabwenge ni handi usanga ahungabanya amahoro ya bagenzi be kugira ngo rero ikibazo cy'ibiyobyabwenge bicike icya mbere cyo tugomba kuganira hagati yacu muri bagenzi bacu natwe ubwacu tukaganira tukerekana ibibi by'ibiyobyabwenge no kugira ngo watiye attention ya muntu ubinywa uzabanza umwige wige ameze gute kuko ntabwo wagenda gusa ngo upfe guhita umuganiriza harya atabyumva urabanza ukamwiga ukamenya kundi iki yanga iki ukagenda umwiyegereza gahoro gahoro ukamwereka ko nawe ibitekerezo bye byagira ikintu bimara noneho iyo umaze kwatiha attention yiwe ni hahandi nawe agera akakwibonamo mukagenda muganira gake gake umwereka ko nta mumaro hari igihe birangira nabiretse Betty Ndayisaba ni umuhuzabikorwa wungirije mu muryango Ejo Youth Echo wateguye ibi biganiro avuga ko impamvu nyamukuru y'ibi biganiro ari ugutinyura urubyiruko kuvugira mu ruhame bakagaragaza ibitekerezo byabo akavuga ko gukorana n'urubyiruko ari kimwe mu byo bibandaho cyane bitewe n'uko ubutumwa ucishije mu rubyiruko bugera kuri benshi kandi vuba ubundi nk'uko tubizi twese urubyiruko nibo mubare munini dufite w'abantu muri Afrika gerageje kubivuga gutyo ni ukuvuga ngo iyo ukoranya n'urubyiruko uba uri sure ko uvuganye n'abantu benshi uvuganye n'abantu benshi bashoboka ni ukuvuga ngo rero gukorana n'urubyiruko ni bamwe mu bantu bashobora gusakaza ubutumwa bwiza cyangwa se amakuru mu gihe gito gishoboka Ejo Youth Echo akaba ari umuryango utegamiye kuri leta uharanira amahoro biciye mu itangazamakuru ndetse n'ibiganiro bihuza urubyiruko mu rwego rwo gusangira ibitekerezo urubyiruko rukaba rugaragaza ko ibiyobyabwenge ari kimwe mu biza ku isonga mu guhungabanya amahoro